Jesus! Shey na eye dey pain me abi wetin be? Ariko wa mukobwa we, uteye hehe, uza hehe? Urukundi batira umurima w'urukujayo. Ntabwo ushinzwe kumenya wa gasaza we. Nje kuguha agasopa muri ino sambu, sinzongere kuyigusangamo. Umva sha, ntabwo wantera ubwoba wa gakobwa we k'agashendekazi. Iyi sambu, ndakubwiye ngo iyi sambu ni iyanjye yo muri gakondo kuva muri 71. Mva mubwire muzehe, kanguha amahirwe ya nyuma kandi unyumve. This man, you think say they wise? Isambu sinzongere kuyigusangamo, ninyigusangamo cukura nkutabemo. Ariko ubwo watera ubwoba ndesha, eh? Noneho wallahi. Komeza. Jesus! Aha. Mwiriwe. Kirirwa ubashye wa nturo we. Ese muko kunuka wenda kuzi? Wese uranzi? Ndakumenya se ngo bimarire iki? Hehe, mva muko. Nshaka kuguha agasopo kuri uriya muhungu, ni umu ex wanjye. Umuhungu? Ex? Uri uwo kwirukanka ku ba ex b'abandi koko. Umva nkubwire rero wanshinzi wowe usa n'inyama y'inyoni. Nzongera kukubona uvugana n'uriya muhungu, nzahita nkukuramo iyo kotsi. Cyangwa inyama. Jesus! Ọlọ́run ọba gbà. Kuri icyo kibazo. Jesus! Aha. Mukobwa uvuye hehe? Harya ngo ni wowe mudugudu? Jewe. Oya. Oya. Bakize ariko narabyanze. Harya ngo ugiye gutumiza inama y'umudugudu? Harya ngo ngo abapfumu ngo kuroga ngo gusenga, uraramuka ugize inama utumira. Iri joro wowe ndarara nkwishe. Jesus! Ọlọ́run ọba gbà. Muba mudafite umutekano muri mwebwe, sinzi impamvu muba mudatuje. Dore ni ririya ngiryo Ngiri. Ngiryo. Photo, no be juju be that. I don't want peace. Jesus! Shey na eye dey pain me abi wetin be? Ariko wa mukobwa we, uteye hehe, uza hehe? Urukundi batira umurima w'urukujayo. Ntabwo ushinzwe kumenya wa gasaza we. Nje kuguha agasopa muri ino sambu, sinzongere kuyigusangamo. Isambu se ni ya nyoko, ni ya sko? Ubundi ubwo uje kuntera umwaku kubera iki? Muzehe nkutera umwaku? Ndaza gukora uko ntera umwaku muri ino minsi rero sasa. Umva sha, ntabwo wantera ubwoba wa gakobwa we k'agashendekazi. Iyi sambu, ndakubwiye ngo iyi sambu ni iyanjye yo muri gakondo kuva muri 71. Mva mubwire muzehe, kanguha amahirwe ya nyuma kandi unyumve. This man, you think say they wise? Isambu sinzongere kuyigusangamo, ninyigusangamo cukura nkutabemo. Ariko ubwo watera ubwoba ndesha, eh? Noneho wallahi. Komeza. Jesus! Aha. Kirirwa ubashye wanturuwe. Ese muko kunuka wenda kuzi. Wese uranzi? Kumenya se ngo bimarire iki? Hehe mva muko. Nshaka kuguha gasopo kuriya muhungu ni ex wanjye. Umuhungu? Ex? Uruwa kwirukanka ku ba ex b'abandi koko. Umva nkubwire rero wanshinzi wowe usa n'inyama y'inyoni. Nzongera kukubona uvugana n'uriya muhungu. Nzajya nkukuramo iyo kotsi. Bimeze nabi ariko ejo bundi hari umuntu udaherutse kubona araducika. Ubanza ariyo mpamvu batazatwongeza n'umushahara. Badufata nkaho tuba tutakoze kandi tuba twatututse nk'ibyaha. Uzi ukuntu noneho narirukanse nikubita hasi ngira ngo iryinyo riratakaye ryaracitse. Ahubwo ni nayo nzi wagiye se yashika. Ntabwo mwe mushinzwe kumenya. Tutakumenya se ni gute twabana n'umuntu tutazi muri uyu mudugudu? Zibaho wa mbwa we. I don't want peace. I want problems always. Twisimbwa abantu b'abagabo. Ndababwiye mwambwa mweza abanyerondo. Nta mutekano ushaka muri uyu mudugudu. Ni gute udashaka amahoro muri uyu mudugudu? Ubwo rero kamubwire. Icange n'inyama. Ọlọ́run ọba gbà. Mwiriwe mudugudu. Meze mute mwa bagabo? Nako turi mudugudu. Pe byanze. Uko tureba aha ngaha wajya tukumenyesha yuko irondo ry'umwuga turidetse. Turariretse burundu ntabwo twasubiramo. Turarikarabye do. Byagenze bite se kandi? Turagira ngo tukumenyeshe ko muri uyu mudugudu harimo shumurete imwe ikaze. Batabya si ikindi na. Nibyo rwose biratumaze. Nibyo. Nawe se ukora ari bone. Nibyo rimubuye mu murima. Se ikindi zakanga abanyerondo. Rurere wa mugabo. Ukoze ibintu ridukoreye. Ndirukanse iryinyo rimwe dore riracitse. Rirarwana se? Rirarwana. Cyangwa riraje umurabyo ngo Ariko wa mugabo we uzi ko idini ryawe cyangwa idini ry'abandi uzi ko rinsanze mu murima aho ndi guhinga mu njumbu. Ko numva byaba ari ikibazo cyoroshye se ahubwo ko nuriya mugore wawe uzabona indakikuyemo. Umunsi ryagutereza ajya kukunywesha ikizibe pfiriye. Nibyo umunsi ryaguhubuye mu nzu uri kuryamana n'umudamu wawe rikabaturumbura hanze nibwo uzabona yuko riragiye ari igihe. Ariko ubwo tugiye gutumaho inama y'umudugudu, abasenga musenge, abajya kuraguza muraguze, noneho tuzafatira umwanzuro hamwe twamaze kumenya ko ari ikibazo rusange mu mudugudu wacu. Mudugudu turasezeye. Turagikemura. Ibyo murambabwira se nibyo murambabwira. Turagikemura muze. Icyo kibazo babahaye ubuyobozi mutabushoboye. Turagikemura. Urashize none. Musaza ikindi mu mudugudu wacu ako si ikindi rero cy'amagini ntabwo mbyemera. Hari itunganye ndebe uko natumizaho iyo nama y'umudugudu twige kuri icyo kibazo. Aha. Muko uvuye he? Harya ngo ni wowe mudugudu? Jewe oya bakize ariko narabyanze. Harya ngo ugiye gutumiza inama y'umudugudu? Harya ngo abapfumu ngo kuroga ngo gusenga uraramuka ugize inama utumira. Iri joro wowe ndarara nkwishe. Jesus! Ọlọ́run bàbá. Murakoze abaturage bo mu mudugudu wacu, murakoze cyane kuri izo ngamba dufashe ku cyo twari dufite. Reka rero twakire umuyobozi w'ingabo aze nawe atuganirize, atwereke ingamba bagiye kudufasha kudushyiriraho mu rwego rwo guhangana n'icyo kibazo cy'igini dufite mu mudugudu wacu. Karibu afande. Bravo. Makuru yanyu meza gakeya. Gakeya. Ikibazo mufite. I want problems always. Yeah. Mufite ikibazo cyaryo. Munsubiriremo kugira ngo byumve. Ni idini ryaturembeje rwose. Ikibazo cy'igini. Hanyuma umuyobozi w'umudugudu rero mwarabitubwiye, kagari barabitubwiye. Banyohereje kugira ngo mbahumurize. Icyo kintu cyo ntabwo ari cyiza. Cyiza cyane. Hanyuma nimukomeze muhinge, mworore, sibyo? Mutunganirwe umudugudu wanyu kukigira ikibazo ngo amagini, twebwe amagini ntabwo tuyatinya. Ubu dufite batayo zinga zijye kuza. Ariko atari impamvu z'amagini, ntabwo ari impamvu z'amagini. Sibyo muze? Yego. Ntabwo ari impamvu z'amagini kuko urabizi ko twebwe tuyatinya amagini. Za Zimbabwe twabanye nayo aranaduhunga ahantu henshi cyane. Turagira ngo tubabwire ko mukwiye kugira icyizere, sibyo? Umuyobozi w'umudugudu rero abaturage nibatuze, ahubwo babwira uburyo bagomba guhinga borore, sibyo? Ibintu by'amagini ntabwo bikwiye kugira gute? Sibyo? Hanyuma rero nagira ngo mbabwire ikibazo cy'amagini nikirangire. Kirangirira. Ikibazo cy'amagini nikirangire, umusaza nkawe yihingire imirima. N'undi byateye ubwoba, ntabwo twebwe dutinya iki amagini. Nta gihe kinini mfite rero, ahubwo byarukuza kubahumuriza no kubabwira yuko tuzagumya kubaba hafi. Ibyo bintu biza bibakababuza umutekano, twebwe bundi ntabwo tuya tubitinya. Bitinya n'amasasu, buriya bitinya n'amasasu. Bitinya n'amasasu, sibyo? Amashi we amashi. Nanjye buriya niyo ntakirirwa ndasa. Nanjye buriya niyo ntakirirwa ndasa. Ntabwo njye ntinya amashitani. Ubundi nanjye banyitaga shitani nkiri cyane. Urumva se bwo natinya amashitani magenzi yanjye. Hariyo aranabiza aranantinya. Okay, hanyuma tukiri kuri iyo ngingo nibyo nahoze mbabwira, mugire umutekano, muhinge, mugire gute? Tugira amahoro. Mugire amahoro se. Mwa mudafite umutekano muri mwebwe. Sinzi impamvu mwa mudatuje. Dore ni ririya. Niryo ngiryo.